bari twaraye tubasabye ko mwakemera tukaza kuvuga ku kibazo cy'ifungwa ry'ibitaro bya karere ka Nyarugenge mu kiganiro biravugwa. Sinzi niba mufite akanya kugira ngo mutwemere nk'iminota itanu cyangwa se itatu mugira ibyo byo mudutangariza. Itatu niyo nshobora kubona. Yego, hanyuma abantu bari kwibaza niki kishe inyuma y'iri fungwa, ese ni irya burundu ni irya gateganya? Oya, nta kimbondo, ntabwo bavuga ngo hari kihishe inyuma y'ifungwa, ahubwo ibitaro byahagaritswe serivisi, byahagaritswe gutanga serivisi kugira ngo habanze hakorwe imirimo y'ubwubatsi ikeneye gukorwamo. Niyo mpamvu nta kindi kintu kihishe inyuma yabyo, kandi byari byagaragaye ko iyo mirimo yagombaga gukorwa nta serivisi ziri gutangwa kuko bitagombaga kubangikanywa. Niyo mpamvu babonye nyine ko bitakiri gutanga serivisi ariko n'iby'igihe gitoya. Ni inyubako nshya ziri kubakwa cyangwa ni zari zisanzwe ziri kuvugururwa? Ni amasisitemu ari kuvugururwa yo mu bitaro, ntabwo ari inyubako nshya ziri kongerwamo. Ni imirimo mu by'ukuri izatwara igihe gitoya ku buryo mu byumweru bibiri cyangwa bitatu serivisi z'ibitaro zizongera gufungurwa, ababigana bakomeza guhabwa serivisi. Yabishingiye ku makosa yari yakozwe mu myubakire y'inyubako? Ntabwo nabasha kusobanurira mu buryo buri tekinike ko ari amakosa yakozwe, ariko ubwo niba hari ibitagendaga neza bishobora kubaho, defaultings zishobora kubaho mu nyubako iyo ikikosa rigaragaye cyangwa se iyo ikibazo kigaragaye, ni ngombwa kugikosorwa kandi nibyo biri gukorwa. Bivuze ngo biri gukorwa n'uwari wubatse ibi bitaro n'ubundi? Biri gukorwa uri kubikora, ntabwo nahita nkubwira ngo wubatse ibitaro n'uri kubikora, ariko icyo tuzi ni uko biri gukorwa kandi n'inzego zibifitiye ububasha kugira ngo ibibazo bitungane. Hanyuma Julie, ikibazo aka kanya gihari si cy'uko serivisi yenda zabaye zihagaritswe, birumvikana ntabwo zabangikanywa no kubaka, ariko kuki byagizwe ibanga? Ntabwo byagizwe ibanga mu by'ukuri, nubwo amakuru menshi twagiye tubona aravuga yuko mu bimaze iminsi byarafunzwe, hamaze iminsi ahubwo abarwayi bimurwa kugira ngo abari barwariye mu bitaro kugira ngo bashakirwe ahandi bakomeza guhabwa serivisi. Mu by'ukuri umunsi nyirizina wo kubifunga kugira ngo imirimo ibashe gutangira byari uyu munsi, kandi ntekereza yuko ubuyobozi bw'ibitaro buza gusohora itangazo bubishyira ku mugaragaro. Ubwo reka dutegereze itangazo gusa. Abantu baribaza nyine kuki byarinze bigera kuri uyu munsi wo gufunga, niba muvuga ko ari uyu munsi mutabimenyesheje abagana ibi bitaro hakiri kare? Umuyobozi bw'ibitaro baraza kubibamenyesha, bafite inshingano zo kubibamenyesha, bafite inshingano zo kwinforma no kubwira abaturage basanzwe babigana, tutegereza ko baza kubikora. Turabashimiye cyane. Murakoze. Kuje shiri hari kintu uvise? Hari kintu uvise? Ndoretse n'ubuvuganye. Murakirumvise kandi muvuganye akubwiye akaragusobanurira byose. Amakosa yakozwe mu myubakire ntago wapfa kuyamenya. Icya mbere cyo nta makosa yakozwe mu myubakire. Arakubwiye ko nta makosa yigeze akorwa, ahubwo igihari cyo ni system iri gushyirwaho. Biri kugaragara ko yajijemo amakosa. Urumva? Iki cyo ni amakosa mu myubakire yabayeho. Icya kabiri, sitonde bituma ntavuga ndeka mvuga ibyo Julie akubwiye. Icya kabiri ni ibigendanye n'itangazo no kumenyesha. Nta gihe kinini gishize ibitaro bihagaritswe, bihagaritse serivisi, kuko n'ubundi kumenyesha abaturage byagombaga kuba uyu munsi. Nyuma y'uko ku wa mbere rwose serivisi zose zari zahagaritswe n'abarwayi bamaze kwimurwa. Ubundi hari harimo ikosa. Icyakora nyine Julie aratugubanganyije, araduhengetse, araduhengetse. Ntako atatugize. Ariko igihari cyo ntabwo wajya gufata, nta n'ubwo wajya no kugira igitekerezo cyo kuzafunga ibitaro.
ngo uzafate igihe cyo gusohora itangazo ibitaro warabifunze ahubwo wakwiye gusohora itangazo ukamenyesha abantu uti n'abarwayi barimo turi muri gahunda yo kubohereza ahandi mu gihe ibitaro bizafungwa ku bw'impamvu zinize mu gihe iki n'iki bizafungwa ku itariki n'iyi bizafungura ku itariki n'iyi ariko uyu munsi n'igihe umubajije ngo gose n'ibifungwa n'ibyo yasobanuye iki cyo kuba bizafungwa ufite amatsiko yo kuza kureba uruhande ruza kwemera kurekurira itangazo koko kanda ubwo muri soko uyu munsi birgasoba ka turi tegereze nyirenge ntegereje kuza kureba urwego rwemera gusohora kwirengera ikosa ryakozwe reka bivuge mu nyito yanyu ntegereje kuza kureba urwego hagati y'izeshatu niza kwirengera ikosa ryakozwe ubuyobozi bw'ibitaro nibwo bivuze gusohora igitangazo ko kubwiye kamutegereze nta kibazo so nibyo rero ema Claudine yari yatubwiye ngo nta kibazo twamuvugisha mu gitondo tukumva ku mujyi wa Kigali harapangwa iki ubundi kuki batayise babivuga bidushobokeye yatwitaba tukumva icyo babivugaho gusa bitanadushobokeye ubwo ndakeka detaye n'ubundi yari buduhesa n'izo jiri yaduhaye sibye kumenya uruhande rwabo nk'umujyi wa Kigali izo ku rwego rw'ibitaro naguha nuko kugeza aka kanya nabo ubwabo batazi ngo baraherayo batangaza ririya tangazo ahubwo nuko bageze akomeza amasaha y'akazi ntaragera mu karere saa tatu ubwo wenda turi buze kureba itangazo neza gusohoka bariya turaza kubona byinshi muri kubiyemo ariko Cedric amubwiza ariko reka tumushimire nuko abantu bajya bahunga ibintu ariko iri ni ikosa rikomeye tujya mu zindi analize nabwo biradutwara undi mwanya ni ikosa rikomeye ntabwo turi bujye mu zindi analize ariko iri ni ikosa rikomeye biri kugira ingaruka noneho kankubwire ingaruka biri kugira sibyo ushaka kuzibangatanya ibintu bifite ibibazo ntabwo ngiye kuzaje tujye mu yindi ngingo nta kibazo niba ari cyo ushaka ariko burenza hikise uretse nyine maze mubwiye uziko hari abarwayi boherejwe Kacyiru bakoherezwa ari benshi ariko badafite umuganga n'umwe wo kubitaho ahubwo icyo ni ikintu cyo kureba ku ruhande ibyo bintu urabizi uziko hari abarwayi boherejwe ku bitaro bya Muhima nabo bakoherezwa ari benshi ariko nta muganga wo kubitaho bivuze ngo ni umubare wiyongereye kuko abo kuri ibyo bitaro basanzwe bitaho ariko yagusubije neza ati nibyo igihe gito abarwayi boherejwe niyo cyaba igihe gitoya bakagombye kujyana n'abaganga bari bari kubitaho none se niko bigenwa icyo gifite itegeko ribigena ko abantu bagenda abaganga nubwo numva ukuntu ibitaro bimaze imyaka itatu abarwayi uzi ko ibitaro byubatswe muri 2018 nibwo byatangiye ariko sisiteme nyine ntabwo yari yagashyizwemo ubu yari irimo ahubwo yubatswe nabi se kuki udashaka kuvugisha ukuri jiri yarakubwiye ngo umva ibintu jiri yasubije jiri wamwumvise namwumvise akubwiye ko sisiteme itari gushyirwamo abarwayi barimo ni ukuvuga ngo nta yari irimo none muravuga ngo yashyizwemo nabi none se ntabwo ari amakosa yo kubakwa kandi we kuri amakosa yabayeho ni sisiteme y'ikizi kabila iyo sisiteme itera imidite ni iki umva se wakubwiye ko nta makosa yabayeho unamubaza niba ari uwayubatse ari nawe ukiri kuhubaka ati sinabivuga sinakubwira ko uwo nguwo ari wo ukiri kuhubaka none sinabivuga murashaka kujya mu zindi wabiritse tukaza gutegereza itangazo ngayo nguko reka twamamaze gatoya mu kanya tuze yaza kuba arimo ibyo bibazo byose n'ibisubizo byabyo niba bitarimo ngo turongera tubaze kadutegereze natwe ko aricyo tubereye turabaza ibindi ngiye ntegereje urwego ruri busohora itangazo kuko bari baraye badusezeranyije ko rirara risohotse ntegereje kureba umujyi wa Kigali wirengera ukavuga uti nitwe twakoze amakosa yo kutabamenyesha kare baturage beza b'umujyi wa Kigali mutubabarire cyangwa se ibitaro by'akarere ka Nyarugenge bikemera biti twakoze amakosa yo kwimura abarwayi banyu tutababwiye dukora amakosa yo gufunga ibitaro nitwaba serivisi tutababwiye ntabwo itangazo risohora gutyo mu rwego rwa leta rwose rusohora itangazo gutyo nuko bari batuguhera ku itariki ni itariki ya gatatu y'ukwezi kwa cumi ibitaro bya Nyarugenge birafunze ukora ibyo ngibyo rero araba yemeye kwirengera nyine ibyo ngibyo nari mvuze n'ubundi no sejya kubisohora aravuga ati nta kundi blame it on me cyangwa se mu binshinje nta kundi okay